Ubu ngubu nakwica wowe. Ngaho se nyine. Njye nkwice kanza n'umuhoro nkwereke. Nyine nkora nkwereke. Nabaga i Kigali. Magorwa niwe ndi gushaka sha. Waba utaratuye? Ni hehe se? Ni hariya. He, kuri izi nzu se zano? Urakata hariya. Ah, muri uru rugo? Oh, ngaha. Nta mesi nari marenze ni ukuri. Ubu nibazaga ahantu ndi bwerekeze ntawe. Kuko niba ari aha bakoze. Tuzongera dusubire nawe utuye inaha? Okay, sawa. Se mbega yaje kwishanga arabeshya yari azi ko ntazamugeraho. Ndakubonye imirimo yari iri gupfa ubusa hariya sha. Ugire amahirwe musange, nimusange uretse siko nta n'umuntu ndeba aha ngaho ubundi. Ngende ko ndeba mu gikari niba. Aho warasaze bitese nta n'isoni duvuze na koko. Mbese uje no kunkanga se mu rugo? Ntasigaye unuka n'izi nka zawe. Izi nka se ubundi ubu ni izawe cyangwa uri umushumba wazo? Umushumba. Uri umushumba nyine. Bakwimuye kwa nde? Ngo usigaye witwa Murakore. Yego Murakore. Nawe rega buriya Imana yangijije byinshi do. Waziremba. Yagukijije se? Ndanywa amata. Ndanywa amata. Ubu ngubu noneho reka nkubwire. Umugabo w'ikigaryi gusa. Wari wumva aho umugabo yahukanye ariko? Narahukanye se. Utahukana se? Narahukana he? None usanga uri n'iwawe? Aha se ni kwa. Cyangwa ni kwa nyoko? Ni kwa mama nyine. Umuntu w'umugabo arikora akavuga ni kwa mama nyine nta n'isoni ufite. Ubundi reka nkubwire. Urenda umbwira ngo nta soni mfite. Utumutse i Kigali uraza uza hano ubundi uje kumbaza iki? Nubone ngo uri kwa nyoko nakwereka. Uri kumbaza ni kwa mama we. Nta cyahindutse ubimenye. Reka nze nkubwire rero. Aha ni kwa mama nawe ufite nyoko. Urumva? Ubundi si uje kumbaza iki? Barakubeshye. Kuko njyewe nagukunze nyizira mu Baravuga ngo cyaro. umugabo niwe ujya Uje gucyura kumbaza iki? umugore, noneho umugore niwe uje gucyura umugabo. Uje kuncyura wowe? Nje kugucyura nyine. Nkande ubwo? Nk'umugore wawe. Aje Umugore gucyura- wanjye? Nka nyokobuja. Reka. Ndabizi ko ubizi ko ndi Hano nyokobuja. ni kwa mama, njye ni murokore, nita ku nka, Nyoko ndahinga, sari. mbayeho neza. Ntiwikanga ngo nuko ngo Ntabwo nuko ari nyoko nyoko ubana na nyoko. Oya, ntabwo ari nyoko, ni Eh, mama. Urumva, ni inyenye. mama. Ni umubyeyi. Urataha byanga byakunda. Yewe, Wagenda usa gutya, wagenda gutecishwa hano gutya. ntabwo ari nka bya bindi. Ntabwo ari nka Ubu bya bindi. Imana yakujijije, yampaye n'imbaraga, Ay. ubu meze neza. Reka Aho rero reka nkubwire. Bagukura ibijumba urye cyangwa bagukure Akaba bakubwiye se ko ibitoki twebwe turya utahe. ibitobano by'inka? Reba ahantu ukuntu hasa, ngo umuntu yarya ibiryo byabo. Siko nta soni ugira. Mbese uje kuhareba iki ubu? Ni wowe nje gutwara. Njyewe siragira. Aho uyobewe ibyo wasize hariya? Ubu Iyi siragira. mirimo yabuze uwuyikora, nta wundi wayikora utari Wagiye wowe. gushaka abakozi. Abakozi se b'iki? Ibi Kandi se uhari? byo bikorwe nanjye. Ibyo se ntibirandeba ibyo Njye ngibyo. none ntabwo ari hahandi narakubakiye, nguha inzu yibamo. Umva, reka nkubwire. Oya. Ntabwo naje hano gutanga nawe amagambo. Vuga makeya. Naje hano ufite iminota mikeya, wagize amahirwe ahubwo ntabwo ndi mfite umunwa muremure, urumva? Ariko None njye ntabwo nje ubu kurwana ucishe nawe. make, Nje kugucyura kuko dutahe. hano ni kwa mama, urumva? Dore na hariya hepfo ngiye kubaka, nzashaka n'undi mugore. Wamushatse Wowe se? nta nubwo cyo gukina. Ese bibaramo umugabo? Nje kugucyura Nyine nk'umukozi hari wanjye. abambona nk'umugabo we, nanjye sinjye gukina. Ubundi se wamfashe? Ahubwo si umwana wanjye ari ko nduzi wazanye urunwa rurerure, umwana ari Ahubwo he? se kare kose, mbega mama, ubu wibutse umwana? Ubu se tumaze amezi 6 hano, nibwo wibutse umwana? Cyangwa Kigali Amazi. nawe yagucanze? Umucangase urabona asa nk'uwo yacanze. Dore ukuntu usigaye usa. Ahubwo girishwa vuba uze tugende, kandi Reka nkubwire, unganya n'umwana nongere tugende. mbisubire, ntongeye kunkanga kuko hano ndi iwacu, urumva? Umva, nushaka uzane n'abayobozi. Ntongere Ndava hano kunkanga. mutwaye, nta bintu byinshi kandi biravuga. Ubu ngubu none ukuntu ibintu bimeze ubu, nahita wishyura bya bindi njye niko nk'uwako wambyariye. Wagerageza. Ubwize ukuri, hano si hahandi, hano ni iwacu. Nakunoba bya bindi wanyigiragaho ugahita utaha. Uko naje barabizi n'ubuyobozi. Hamagara Wabikoze. ubuyobozi. Wabikoze wese. Hamagara Wabuhamagaye? ubuyobozi. Wonzi iyo batuye. Ngenda kubaha kuko wambyara umwana we, nuko utanyura nk'umugabo wawe, naho ubundi Icyo kigambo niko narakwiyamye mwana kuza wa kukivuga. wambyariye umwana. Ugenda, umugore wawe ndakwiyamye. Ubundi si ubundi ndacyagukeneye. Yewe, mukeneyeho akazi, nta kintu nta kindi gitumye nzi. Nanjye sinkigukeneye kandi nta Muze n'icyo wambona. Urumva? Gira vuba tugende. Ehe, ko mbona ubigira buragari, urimo urashinyika, reka ukajya mu Za gina. make-up, za make-up, yewe yewe. Se ibyo birakureba? Isi Kuba ntabwo nzakubona ibyo ntabwo ku isi bikureba. we, tuza karibeshye se wongere unkande. Yibeshye se wongere Iwacu, urumva? Tunywa amata, turarya. Ubwiza ukuri rero, nongeye mbigusubiriremo, burya si buno, ubu ni umugani kandi narabikubwiye, uzankumbura, urumva? Uzagira Uzankumbura. gute? Uzankumbura. Ndabona naje hano se Yewe yewe, uzijye kunyorara utankumbuye. Nawe icyo wakoraga urakizi. Njye narabikubwiye, urumva? Icyo nje kukurebera urakizi. Ariko Imana igira neza, Imana ihabwa icyubahiro pe. Ntabwo icyubahiro ko umaze igihe udakora. Ubu se we, ninde ukuyoboye ko, ninde ukuyoboye? Iyi waraje. Yewe, ndaryerekana ibya Iyo ni mama. bwaki. Yewe, bwaki we, amata, ibitoki wabibonye, turenzeho n'imbuto, dore amapapayi, urumva wayabonye? Uraza wegera ngo Ariko rwose umuntu w'umugabo uratinyuka ukabivuga ibyo bigambo uri kwa nyoko, nta n'isoni ufite. Ni kwa mama nyine rero, si ni kwa nyoko. Umuntu witwa ngo yarabyaye, yarashatse, akawukanira iwabo. Ndi kumwe n'umwana wanjye, ntabwo ndi kumwe nawe, urumva? Niwe waramutaye. Yaramutaye se cyangwa waramutoroka? Nawe nari inka zaba zashyizemo n'ikizo, ubundi usigaye bagukubitira mu kabari, bampaye amakuru. Basigaye bagira bate? Mu kabari. Urabona ari hese mfite igisebe cyangwa igikomere? Biteye inkovu. Ariko wabonye ukuntu usa? Ntasa neza se? Ahubwo ubwo waje muri iyi micafu yawe, Cyoza sinzi ngo ni ndaguha ibiki. kuri muvana y'umwana wisiga, naho ubundi ndabona waba Yesu we. Ahubwo ndashaka mama wawe tuvugane. Muvuga n'iki se? Ndamushaka. Muvuga n'iki? Icyo byo ntabwo bikureba, mushakira. Wagiye kubaza nyoko se? Umva, ntabwo ari cyagiye, noneho wibeshye wizane wereke noneho uko Usigaye bikorwa. ufite abarinzi se? Eh, wowe abarinzi biki we, ufite imbaraga taguha amata se? Ese wayashobora noneho na rikeri wanywaga? Yewe. Hari ikintu na kimwe nagusabye, nakubwiye ngo hamagara mama wawe, ndamushaka Abaza vuba. Ariko ntiwongeye no kuvuga mama, urumva? Kandi urambuze icyo kintu. Uramushaka. Urambuze. Iki se kuki gukozeho bivuze? Reka kubwiza Reka ukuri. nkubwire. Ntabwo ari cya gihe ubu ngubu noneho nanjye, urumva? Mba ntumenyere. Kuki? Ntumenyere. We ntunga urutoki se, ubu nkumenyerera iki? Ariko noneho nyoko yakugiye mu matwi, aravuga, aravuga, aravuga. Uriya ni mama, ntabwo ari nyoko. Nyoko Bakugiriye inama, ubwo rero ndaje ushatse kunyitunga. Ko wambwiye se ngo inzu urayisigaramo, ngo urye, ngo ubeho neza, sinayubatse? Si etaje yanjye? Niba uzi ko Utaryama. warayubatse se, kuki wayitaye? Ese kutigurira akandi kenda si uhereka ibyo nakuguriye ngiye kukurongora? Yo. Imyaka ishize yose iyi myenda yaba ari wangura ikaba ikisa gute? Ni iyi ngiyi nakuguriye mu birongora. Urase nyine. Umva akakubwiza ukuri, kaza kumvunire pano. Ngongere Nawe ngo uvuge. uzi ko mfite ubwoba. Ongera uvuge. Nta bwoba afite. Ongera uvuge nkwereke. Kinkozaho urebe ngo baragutambikana. Hano ni mu rugo. Niba ari iwanyu se bivuze ngaho kinkozeho. Ibeshye nawe, Ngo wongere nakwereka ikintu nakora none ukandeba ukanyubeka. Egekeze. Kinkubita nyine urebe. Kinkubita urebe. Amakuru narayamenye, bya bigabo byose byagucitseho, urumva? Ubu usigaye unywa cyayi we, wowe za marikeri wandatiraga. Sawa. Icyo uzabaye akana keza, usigaye ureba neza. Areba neza. Imana ni Uratangiye nziza. kwirebeshwa neza. Icyanzanye Iki kisi nazanye rwose hano no urabona ameze kugutwara. neza, kumenya Imana ni iby'agaciro. Umeze neza, dore uranasa neza. Ndi mu kazi, ndi kukugaburira nta mata se wirirwa utumiza ava he sanga kumva? Ava muri izi zawe. Agatoki ukunda ntabwo kava hano mu rutoki. Barakubeshye. Ibyo waba uzi biba byavuye he mbese? Ariko reka Kura mu nkubaze. isoko. Ubundi Ibyawe ni igiki cyakuza? Ase na n'ubyo bitwibye ntabwo Nyine birumva ni ikintu igiki cyanzanye hano. cyakuza? Ni igiki se? Nta kikubwiye winzanaho. Waje gucyura se? Nta gucyura se, ahubwo atangazwa n'ukuntu Inzoga umugore aza wazanye se? gucyuza aza Oye, gucyuza. niko yaramukumbuye. Akaba cy'ikigo Ndetse gushaka rero Uzi ibyanjye bangahe? ndabizi, urumva? Kigende cyitegure kize tugende turavuga. Ayiwe, uravugana na mama. Genda umuzane hano, ngenda Wajya mushaka. ukamushaka se? Genda umushaka wowe uzi Uretse kugeza wamuhereza. gutuma wongera ubaririze Genda kuko rero wabaririje utegure kwa tugende. murokore ukahagera. Ngende mubarire. Erega hano ni iwanjye, dore mama bahariye, utagira ngo hano ni no kwa mama, aha ni iwanjye, dore mama Reba bahariye. wagize iwawe rwose. Narahageze kubera Imana. Reka nkubwire noneho, tegereza mama igihe ari buzire muvugane, njye hari akazi nari, inka yanjye yajagwe kandi mu gitondo ndayikama, yanshyushye ijye kugeraho erojinari roka. Ariko mana we, ubu nk'iyi mbwa ninde wayimaze ubwoba ko ninde wakimaze ubwoba, ubu ninde wakimaze ubwoba kweli? Sigaye ngishaka no kubura nahise ngifite. Reka nkubwize ukuri, urongeye bya bindi bya cyagiye, urabyongeye. Noneho nakuretse, ndaje nkwereke, urumva? Ubu ngubu nta mikino ihari, urumva? Njyewe ubu ngubu nakwica ahubwo, urumva? Vaho nyine. Njyewe nkwice kanza n'umuhoro nkwereke. Nyanyenye nkora nkwereke. Urumva? Umenyere, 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 umenyere. Seza isuzuguro, kanza n'agashoka, ewa itamurangiza. Ari.